Haleluya. Tuzamura amaboko tuvuge haleluya. Nandi bamugisha cyane. Igihe kiza kigera hari igihe umwami yigeze kubwira ingabo ze bari baje ngo batabarane, arababwira ngo bajyane ku rugamba, ngo ariko we baziyoberanya ngo bajye ku rugamba. Muri 2019 niba atari 2018 nagize iminsi myinshi njya mu ivugabutumwa Burundi. Mwuka ambwira ikintu kimwe, arambwira ngo hari abantu bashoye imbaraga n'amafaranga yabo mu mushinga wahombye. Abantu bashoye imbaraga zabo, bashora amafaranga yabo, ariko babishora mu mushinga wamaze guhomba. Nta kintu na kimwe bimaze gushora imbaraga zawe mu mushinga wahombye. Sinzi niba hari umuntu uri hano utarakizwa, utarakira Kristo nk'umwami n'umukiza, ukaba urambiwe ubuzima bwo kudakizwa. Niba uri hano ngwino tugusengera Imana ukizwe. Niba hari umuntu uri hano utarakizwa, aza tumusengera Imana. Hari uwabo ahari ko tumusengera Imana akizwe nawe. Ndabaza ngo umuntu uri hano ushobora kuba atarakizwa ahaguruke tumusengera Imana nawe akizwe. Imana ishimwe ko twese twakijijwe. Katuganira ijambo ry'Imana. Mu gitondo amasaha yamfashe, nari ngeze aho tuganira hejuru y'ubuvyutse, igitabo ca Zaburi. Niho tugiye gusoma kugira ngo mpite nkomerezaho nari ngejeje mu gitondo. 85 umurongo wa 7. Niba ari ufite Bibiliya y'Icyongereza aba ari budusomera kugira ngo tuze kubihuza n'iki Kinyarwanda kivuga, kuko Icyongereza nicyo kivuga neza. Pastor Joseph. Bibiliya y'Ikinyarwanda iravuga ngo uzagaruka ubwawe ngo utuzure kugira ngo ubwoko bwawe bukwishimire. Bibiliya y'Ikinyarwanda ni kwivuga 85 umurongo wa 7. Uzagaruka ubwawe ngo utuzure kugira ngo ubwoko bwawe bukwishimire. 85 mu Cyongereza ashobora kuba ari umurongo wa 6 aha. Yes. Will you not revive us again, that your people may rejoice in you? Mani baho umugisha. Amen. Nako kantu nashakaga kavuga ngo will you not come to revive us again? Ese ntabwo uzaza kandi ntabwo uzaza ngo tubyutse. Mu Kinyarwanda haravuga kutuzura, ariko ahandi haravuga ububyutse. Ntabwo uzaza ngo tugarurire ububyutse. Amen. Tuvuge cyane amen. Ngiye kuvuga aya magambo, buri wese yakwibuka ububyutse bw'iwabo. Buri wese ashobora kwibuka ububyutse aho yari atuye, ukibuka ukavuga ngo iri sengesho turisenge uyu mugoroba, tubwire Imana ngo ntabwo uzagaruka kandi ngo utubyutse. Ntabwo uzaza kandi ngo utuzure. Ese ntabwo uzaza ngo dusubize za mbaraga. Ntabwo uzaza ngo dusubize. Nayo magambo tugiye kuganira, kuko nari nabibasezeranije ko tuganira hejuru y'ububyutse mwanya mutoya, hanyuma mbone kwinjira mu muhamagaro nanone, kuko navyo narabivuze ko tuganira ku muhamagaro w'umugoroba. Niza gutwara umwanya munini muraza kwihangana. Ni
uyu mugoroba n'uwa nyuma ejo na mugerageze iyi microphone muyikorere neza kuko maze iminsi ndi gukorera hano hanze ijwi ryarapfuye. Tuvuge amen. Tuzamure ibiganza tuvuge cyane haleluya. Kare nari ntangiye kubabwira ndababwira ngo ibi murimo murareba hano ntabwo ari ububyutse. Cyo ububyutse ibi turimo bishobora kuba ububyutse bibanjirijwe n'ibindi bitatu bibanziriza ububyutse. Bisubiremo. Ibi turimo bishobora kuba ububyutse ariko bibanjirijwe n'ibindi bitatu bijya bibanziriza ububyutse. Ububyutse ni umusaruro ukomoka mu bintu bitatu. Ububyutse ni umusaruro ukomoka mu bintu bitatu. Icyambere reka mbivuge muri aya magambo kugira ngo baza kubyandika neza aho baza kubyandika naza kubisubiramo. Icyambere cyitwa repent. Icya kabiri cyitwa return. Icya gatatu turi kumwe ba? Yego. Ndaza kubivuga mu rurimi twese twumva. Ndaza kubivuga mu rurimi twese twumva. Ariko hari ukuntu nza numva birimo biravugika neza muri aya magambo. Repent, return and remember. Hanyuma rizati yabyo igiza ari ya kane yitwa rizati ariyo revival. Kambivuge neza nitonze. Iyo ubyutse bujya kuba bubanzirizwa n'ijambo rivuga ngo n'ukwihana abantu bagahindukira abantu bakibuka. Ibi bitatu bibanjije bizaba ibyari cya kane cyitwa ububyutse. Ndagisubiramo. Tuzamure ibiganza tuvuge cyane amen. Gusimbuka kwa cyane kutabanjirijwe n'abantu bahindutse. Gusimbuka kwa cyane kutabanjirijwe no kwihana. Gusimbuka kwa cyane kutabanjirijwe no kwibuka si ububyutse. Ububyutse ni resulta. Resulta ni mu rurimi rwacu ni umusaruro uva mu bindi bitatu byateranyijwe, hanyuma wava kuri ibyo bitatu biteranyijwe hakabaho egari, hakabaho bihwanye n'ububyutse. Ariko habanjije ibi bintu ko ari bitatu. Nta bubyutse bubaho. Tuvuge amen. Tuvuge cyane haleluya. Abantu bajya basoma amakuru yabaye mu bihugu biriye by'abazungu. Higeze kuba ububyutse ahantu bajya bita ngo ni muri Wales. Abapolisi basezera akazi ku muhanda kubera kubura akazi. Abanyabyaha bose bari barihanye, abapolisi bashaka akazi mu muhanda karabura. Ububyutse mujya mwumva ngo nubwo muri Wales n'ububyutse bwaje ibyaha birashira. Abantu bose barihana, polisi yashaka ikosa mu muhanda ikaribura. Baravuga ngo reka dusubire tuje mu maka tuje kwicara kuko akazi karabuze. Akazi k'abapolisi kenshi kaza gaterwa nuko abantu batigeze baje mu bubyutse. Ariko abantu bari mu bubyutse amakosa n'ibyaha bizabishira nicyo kiza kiranga ububyutse. Amen. Amen. Igihe cy'aba Petero reka mbere kuri Yohana Umubatiza. Tuvuge amen. Kongera kandi haleluya. Icyo yaje abwira abantu Yohana wazanye wari integuza ya Yesu. Yaje abwira abantu rivuga ngo ijambo rivuga ngo yagiye mu butayu ngo abantu bakumva ariko inkubiri imirafukubita. Abantu bakumva ijwi rya Yohana ngo rimeze nk'uko kwinkuba. Ariko icyo yavugaga ngo ni mwihane. Iyo ndimo ndabisoma mu gitabo cya Matayo, ijambo Yohana yavuze hatavuyeho n'inyuguti
n'imwe. Yesu wazanye ububyutse bwa kabiri yaje avuga amagambo asa nayo Yohana yigishaga, nawe azabwira abantu ngo nimwihane. Nta kindi kizacinjiza abantu mu bubyutse uretse kwihana. Mana ya Isiraheli, tuzamura amaboko kandi tuvuge cyane haleluya. Ntabwo ububyutse ari ukuzuza the empty church, but to fill the empty heart. Ububyutse si ukuzuza insengero ngo abantu babe benshi. Ububyutse ni ukuzuza imitima yari iri mu busa. Hari abantu bazagira ngo none ububyutse bwabaye ubwo abantu biyongereye mu itorero. Kwiyongera k'umubare mwinshi w'abantu mu itorero si cyo kivuze ko ububyutse bwabaye. Ikivuga ko ububyutse bwabaye ni ukuzuza imitima yari gutyo, ikuzuramo ubutumwa bwiza bwa Kristo. Tuvuge cyane haleluya. Hanyuma ubutumwa bwuzura mu mitima y'abantu, abantu bakihana, ububyutse bukaza. Igihe cy'aba Petero Yesu nawe amaze kugenda, bazanye ububyutse bwa gatatu. Petero yabwiye iki abantu bamaze kuzura umwuka wera? Yarababwiye ngo nimwihane muhindukire. Siko yababwiye. Bari bamubashe ngo none bagabo bene data dukora iki? Qu'est-ce que notre fait? Dukora iki bagabo bene data? Nimutubwire icyo dukora. Yamababwira ngo kugira ngo namwe mwakire kuri uyu mwuka w'ububyutse nimuhindukire mwihane. Ibiza mibanziriza ububyutse ni return and repent. Then the result it comes revival. Hazabanza kwihana, hakabanza guhindukira, hakabanza kwibuka. Stefano bamujya kumutera amabuye, yarababwiye ngo nimuranze mureke mbibutse. Mu bitabo cy'ibyakozwe n'intumwa yarababwiye ngo nimureke mbibutse. Stefano batangira kubibutsa amakuru y'abasekuruza, arababwira twazamura amaboko bavuga cyane haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Pakindi kiza kibanza. Haleluya. Stefano yarababwiye ngo nimwibuke. Nyamurenge bene wacu nimwibuke. Mwibuke. Bizakunda ko dusubira kandi mu bubyutse. Pakindi kizatuzanira ububyutse. Sente ntizatuzanira ububyutse. Ububyutse ni rayakane. Ni umusaruro w'ibintu bitatu. Ushaka kuja mu bubyutse, bayumbe bene data nababwiye ubukene dufite. Ejo narababwiye ngo urwego tugezeho rw'umukungu rurashimishije. Woza na Yesu hana akaturira turimo turavyina. Yovuga ngo kabisa muri perfect. Kuko tuzatujya twese rwose turi kuri level nziza. Ariko ubu n'ububyutse bushize ndi muri Kenya, umuntu ni kuko abantu baza kwihana. Umuntu arambwira ngo nabuze aho nihana. Niki nakoze ibyaha nshatse kukubwira, arabimbwira ngo arangiza arambwira ngo icyambabaje gikomeye si ibyaha nakoze, kuko nizeraga umutima wanjye wariswaga n'amarira karira, ariko umutima ukambwira ngo nimbona umuntu Imana irambabarira. Hanyuma ngo ajya ku mukozi w'Imana aramubwira ngo mbabarira narasambanye. Umukozi w'Imana aramubwira ngo nari narakubuze uraje. Amarira manuka, amarira mu maso arimo arandeba, arambwira ngo nari maze iminsi narabuze uko nzokubona. Uko niwe yagiye kwihana. Abo nibo bayibona tusangiye. Uko yamwizeye, yamubonye ari muri yandi turimo hano. Twe igitangaza cyabaye, aravuga ngo po ubu na Paul reka ngendeje kumubwira. Ndumva umutima uremerewe n'ibyo nakoze. None reka musangeje kumubwira ku mutima urandemerere. Ntabwo iranga ububyutse, ntabwo ari byo. Sibyo sumuku sukumenya kuzamuka hejuru. Sibyo. Ntabwo ari cyerekana ko abantu bari mu bubyutse. Tuvuge amen. Tongere kandi haleluya. Dusubire kandi haleluya. Tongere rimwe haleluya. Niba dukeneye kububyutse muza muri iki gihe, kandi Imana yiteguye kurekura ububyutse. Buri gihe iyo hari usenga haba hari Imana isubiza. Ni bande barimo barapurayinga for revival? Ni bande barimo bararizwa n'ububyutse? Ni bande bakumbuye kubona ububyutse? Ni bande bakumbuye kubona ububyutse? Kandi ibyo ni ibintu twese tuzi. Iwacu habaga umunsi wo guca ku ndaraza,
hageze abalerete mu muhana biko kumva zacecetse ukumva inyana ntizirimo kwabira ukumva intama zacecetse ukumva mu muhana ahantu hose hacecetse niki kiri muri uyu muhana abantu ko baraca kundaraza repent niba mushaka kubujutse buza ni mwihane ni muhindukire hanyuma mwibuke birutse se ninde wasibaga fata umwanya wo kubibutsa nahoze mbabwira amakuru y'abajyana Wesley revival will not come ntabwo ubujutse buzaza kugeza igihe twemeye guca muri processes zibanziriza ubujutse nta bujutse buzaza na rimwe kugeza igihe twemeye gukurikiza amahame abanziriza ubujutse bukaza nicyo abayumbe bakeneye ubujutse niko ubujutse buza bukora uyu mugoroba Imana ibakere umugisha tuvuge amen iyo ubujutse bwashe kuyobora bisa bigora abapasiteri bisa biyobora abakristo kuyobora abakristo bikagora iyo abakristo batari mu bujutse abakristo bari mu bujutse bari flexible bajya boroha abakristo bajutse baroroha kuyobora baba bafite imyumvire ya pasiteri ujutse nabo bajutse bikoroha wamubwira guca ahantu akubwira ngo se kuki utambwiye ngo ncaha wamubwira kwicara nawe akicara tuzamura amaboko tuvuge cyane haleluya abapasiteri dukeneye kwinginga Imana ngo igarure ubujutse abakristo batugoye kubera ikibazo nta bujutse buhari kandi ikibazo gikomeye kibaho niyo pasiteri ayoboye abakristo badafite umwuka we iyo pasiteri ayoboye buri gihe iyo pasiteri ayoboye abakristo badafite umwuka we baramugora Imana yahamagaye Mose kujya gukura ubwoko bwa Isiraheli mu Egiputa hanyuma abona Mose yagowe no kuyobora warangize Imana iramubwira ngo hari 70 ngiye guhereza umwuka Imana ntiyigeze ifata umwuka mushasha ngo ihereza abantu 70 itangaza gikomeye ngo yafashe umwuka wari uri muri Mose ihereza abandi 70 mujya mutekereza ngo nukubera ko Imana yafashe umwuka wari muri Mose muri stoke y'umwuka wari washize kugira ngo ifate igabanye uri kuri Mose byari byagenze gute kwaro kugira ngo umwuka uri muri Mose ari uba no muri 70 bamufashe kuyobora uko twazamura amaboko twavuga cyane haleluya bizashoroha iyo uri murayobora abantu bafite umwuka wawe ikibazo tuzatwibaza none se nuko none aya yesinzi ngirinde no ndaritse ariko abapasiteri bagombye kugira hanyuma hakabaho decentralisation y'umwuka kumanuka k'umwuka uvuye mu bapasiteri usha mu bakristo be kugira ngo bimworohere Mose amaze gupfa Imana ntiyahereza Yoshua ubundi mwuka ngo yabifata umwuka wa Mose abari wihereza Yoshua muzamutekereza ngo nukubera iki nuko 70 bari bafite umwuka wa Mose Yoshua ntiyari gufata ubundi mwuka ngo yumvikane na 70 ifata umwuka wa Mose iwushira kuri Yoshua kugira ngo akomeze agire yerekwa risa n'irya 70 ubujutse iyo bwaje nitore reka mbabwire ibi bintu bikomeye turi kumwe tuzamura amaboko tuvuga cyane haleluya iyo ubujutse bwaje ni muri isuku ntimeze isi kirashaka kuzana systeme yayo ngo yinjire mu itorero isi iyo ndimo kwigisha icyigisho kivuga ngo who am I supposed to be tegerezwa kuba nde amuga amahame atatu yerekana uburyo isi irimo irashaka kupenetra ngo yinjire mu itorero hari ibihugu bimwe ubu ngubu leta isigaye yicara ikanoma abapasiteri bagiye kuyobora idini ndavuga iki leta
n'ibihugu bimwe byinshi leta yicara ikavuga ngo turatora representa legal ntabwo yicaye ngo torwe ngo barebe abanyamwuka cyangwa isi niyo yicara ikavuga ngo turareka dutore pasiteri isi. Muri iki gihe isi yamaze kwinjira mu itorero, ariko iyo hari ububyutse nibwo buza bufasha isi gusohoka mu itorero. Iyo ububyutse bwaje isi izisohoka. Impamvu isi yatwinjiranye yaraje isanga ayiwe tuvuge cyane haleluya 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 tuvuge cyane haleluya haleluya haleluya. Itorero riza ryubaka ibintu bibiri. Itorero riza ryubaka ikiraro, itorero rikabuka igikuta. Itorero ryubaka ibintu bibiri, riza ryubaka igikuta rikubaka n'ikiraro. Inyubako zibiri z'itorero rigomba kubaho ryubaka. Itorero ribayeho ngo ryubake ikiraro, ribayeho ngo ryubake igikuta. Igikuta ciki, ikiraro ciki. Igikuta ngo kimariki, ikiraro ngo kimariki. Iyo hari ububyutse haba hazamutse igikuta gitangira ku isi yinjira mu itorero. Akamaro k'igikuta, itorero ryubaka igikuta kugira ngo ryubake igikuta kirekire kizatuma isi itabasha kwinjira mu itorero. Ariko itorero kandi hano riza ryubaka ikiraro gisohora abanyetorero ngo bajye mu isi. Imana senga mu mutima ifashe mwumvira ijambo rikomeye. Imana ifashe mu mutima abapasiteri n'abakristo mwumvira ijambo rikomeye. Dukeneye kubaka igikuta gitangira isi ngwize mu itorero, ariko dukeneye kubaka ikiraro gisohora isi kugira ngo gisohora itorero kugira ngo itorero rije mu isi. Kubera ihe mpamvu nta murimo isi ifite mu itorero, niyo mpamvu tuyubakira igikuta. Hari umurimo itorero rifite mu isi, niyo mpamvu dukeneye kubaka ikiraro. Reka mbisubiremo. Nta murimo na muto isi ifite mu itorero, ariko hari umurimo itorero rifite mu isi. Bisubiremo hano tuvuge cyane amen. Tuzamura ibiganza tuvuge cyane haleluya. Ndimo ndababwira iki bakristo bene data, torero ry'Imana, mureke twubaka igikuta kinini gitangira kwisiza ku influence mu itorero, ariko dusohore itorero rije mu isi, kuko itorero rifite umurimo hariya mu isi. Iyo ububyutse bwaje nibwo bwonyine buza busohora isi gasohoka mu itorero. Hanyuma ububyutse iyo bwaje nibwo buza busohora itorero naryo rikasha mu isi. My God. Iyo ububyutse bwaje buza bufata isi hanze y'itorero, rugafata itorero rukajyana mu isi. Kubera iki? Abanyetorero mu gihe cy'ububyutse nibwo abantu bajya ba fulfilling the great commission. Ntabwo dushobora gukora uyu munsi. Njyewe nimbabwira ku missionnaire uyu munsi sinshobora kubabwira, ariko iyo abantu bari mu bubyutse tuvuge cyane amen. Tongere kandi haleluya. Iyo ndiri iwacu nkunda kubwira bene wacu tubana bakunda kuririmba indirimbo zimwe, baza bacinya akadeho bakavuga ngo tuzaribatira abanyabyaha, hanyuma bakabikora barimo bakora n'ibimenyetso. Nkunda kubabwira nkababwira ngo uzazovuga ngo tuzaribatira mama wacu, tuzaribatira nyogosenge, tuzaribatira so wanyu, kuko nibo banyabyaha, nibo batarakizwa, kandi turabafite mu miryango yacu. Iyo ububyutse bwaje uzugira amarira yo kuririra mwene wanyu utarakizwa. Amarira tugira igihe cy'ububyutse aba yo kurira bene wacu batarakizwa. Manumva isengesho ryanjye, manareba agahinda kanjye, icyo kwingingira nuko bene wacu bakizwa. Ibyo ayo marira yo kurira bene wacu batarakizwa, yo kurira isi itarakizwa. Nigeze kumara imyaka agira ngo nine nibi myaka irenga mu cyumweru sanga mu cyumweru mana Pakistan, mana Afghanistan, wasanga mu cyumba uri murariya Afghanistan mana we, Pakistan, Sudan mana we, mu cyumba
hari abo igeze kuza barambwira ngo edayere ntabwo abarundi bazavuga ngo ntabwo komeye mu mutwe, ntabwo komeye mu mutwe. Umwaka ugashira buri wa kabiri wa mucungo wahurira ngo Afghanistan ngo Pakistan Sudan, abahungu bansumba zampagararana nabo bakandeba hano kandi mfite metero 2 baririra abanyesudani wabuze ibindi bibazo bigira. Ninde uhagarara ku rwobo rw'abarimbuka ngo agerageze gukurayo abo barimo bararimbuka kugira ngo tubajane mu bwami bw'Imana? Umurimo dufite nuwuhe? Niba twazamura amaboko ba mama twavuga cyane haleluya, haleluya, kongere kandi haleluya, haleluya. Nta kindi kizatuma dushobora gukora umurimo ukomeye wa Yesu Kristo. Yesu yavuze amagambo abiri yitwa amagambo akomeye. Yavuze Great Commission and Great Commandment. Ni itegeko riruta yandi gukomera, n'inshingano iruta izindi gukomera. Niyo magambo yitwa akomeye abiri Yesu yavuze. Mwumve gusa kwa aya magambo. Kawo kubaha itegeko riruta yandi yitwa gukunda Imana cyane ngo reke gukora inshingano iruta izindi. Impossible. Ikijya kigaragaza ko umuntu yubashe itegeko riruta yandi ajya gukora inshingano iruta izindi. No. Ntukatubeshe gukunda Imana ngo wakunze Imana itegeko riruta yandi ngewe nararyubashe kunda Imana n'umutima wanjye wose. Ikizobitwereka niki ni umunsi tuzabona watangiye gukora inshingano iruta izindi. Amen. Amen. Kongere kandi amen. Amen. Niho ndababwira ngo ubujutse iyo bwaje ujya busohoye isi mwitorero, bujutse ukashana itorero mu isi. Cya kabiri narimbabwiye ngo ubujutse nibwo bujya busunikira itorero muri Great Commission, nibwo bujya busunikira itorero mu gukora umurimo ukomeye w'Imana, inshingano ikomeye y'Imana abantu bazabasha kuyinjiramo. Kandi turambabwira iki ngiki, turambabwira iki, kababwira ngo gutsindwa gukomeye muri uyu murimo ni umunsi tuzaba twatsinze ikitaro umukoro. Yesu yagiye kujya mu ijuru afata umukoro arawudusigira, ibindi turimo gutsinda ni ugutsindwa. Tuzatsinda rimwe gusa umunsi twahagaze muri devoir twasigiye. Devoir ni imwe gusa yonyine, ni ukubwira abantu ubutumwa bwa Kristo, imwe yonyine. Devoir ni imwe, devoir ni imwe, ibindi turi mu gutsinda. Itorero ritavuga ubutumwa ni ikibina, ni association y'abantu bishize hamwe ngo bibukanye amakuru ya Kristo, ariko itorero egare bihwanye no kuvuga ubutumwa bwiza bwa Kristo. Ibindi twakoze na association tuzoyita amazina atari church, ariko church iko church bihwanye kuvuga ubutumwa bwa Kristo, bihwanye Great Commission. Imana ishimwe kwa yino abihagazemo neza ari mu kuvuga ubutumwa. Itorero nibihwanye ni egare Great Commission. Ibindi uzakora then ukavuga ko wagize success ni fail. Amen. Hallelujah. Tuvuge cyane amen. Amen. Twongere kandi hallelujah. Hallelujah. Cyaka bari cyaka tatsimbi. Iyo uzutse bwaje nibwo umuntu azabasha gusesinga niki? Kumva. Nibwo umuntu azabasha kumva uburure bw'isi. Ubujutse butaza umuntu azaryoherwa n'isi. Kandi mwumve ikintu gikomeye, ntawubasha kuryoherwa n'Imana atarumva uburure bw'isi. Nta muntu uzubasha kuryoherwa n'Imana atararurirwa n'isi. Uburure bw'isi tujya tubwumva gusa dusesinga, tubasha kumva kurura kw'isi iyo gusa twagize Imana tukamanukirwa n'ubujutse. Nibwo buzaba butubwira ngo burya twabaga mu buzima burura. Erega burya ubuzima twabagamo bwari burura ntitwari tubizi. Ayo masanse adufungura ngo twumve kurura kw'isi ajya abaho gusa igihe ububyutse buriho, ariko igihe ububyutse butaraza umuntu azarwoherwa n'ibyaha. Urabikumva biraryoshe, ibintu bijya biryoha, ibisisi biraturyohera. Kandi icyo gihe iyo bikituryoheye tutubasha kumva kuryoha kw'Imana. Sanse
zo kururirwa ku isi ukumva iby'isi birakururiye ibyo biza biva hehe ibyo biva mu gihe gusa Imana tumanurira ubujutse tukumva ukuntu isi irura turura ku isi kubaho igihe abantu bari mu bujutse ariko ubu turabikora tukumva hari umugabo wabaga iwacu yagaza yigisha ngo abapagani bo mu rusengero iwe yagaza avuga ko abapagani bateye ikibazo atari abapagani batarakizwa akavuga ngo abapagani babi cyane abapagani bo mu rusengero amen amen abantu bazana ubuvyutse babaho mu buzima bumeze gute umuntu uzana ubuvyutse ese Mana uzaza ryari ngo tuvyutse will come to revive us again Lord ni ryari uzaza ngo tuvyutse uzaza ryari Mana ngo tuvyutse ni bande bashaka ubuvyutse tuzamura ibiganza abumva banyose kubona ubuvyutse Imana ibaha umugisha Imana ibaha umugisha Imana ibaha umugisha niba dufite inyota y'ubuvyutse Imana ibaha umugisha abantu bazana ubuvyutse icambere banga ubuzima bwa contradiction ndaza kugusobanura neza banga ubuzima bwa contradiction they live what they believe babaho bisa no kwizera kwa banga ubuzima bwa contradiction abashaka kuzana ubuvyutse abaho ubuzima busa nuko yizera contradiction no kubaho ubuzima bumwe wizera ibindi ubashe kubaho ubuzima budasa nuko wizera ubayeho ubuzima bwa contradiction abazana ubuvyutse umuntu ushaka kuzana ubuvyutse ntajya abaho ubuzima bwa contradiction abaho ibisa n'ibyo yizera ndambwira abakristo abahakanyi bakomeye b'ivy'Imana saba Silamu saba Buddhism saba Hindu ntabwo ari bo bahakanyi b'ivy'Imana abahakanyi b'ivy'Imana n'abizera Imana bakabaho ubuzima butandukanye no kwizera kwabo n'aba deniers of Christianity deniers abantu bagoretse abantu baba antikristo n'abizera bakabaho ubuzima butandukanye no kwizera kwabo abo n'abahakanyi b'ibi bizera iyo umuntu ashatse kubwira abantu kwizera kwe abaho bisa nuko yizera si amagambo azavuga kwizera kwacu ni imibereho yacu izivuga uko twizera I live what I believe mbaho bisa no kwizera kwanjye ushaka kuzana ubuvyutse tuzamura amaboko amen tuvuge cyane amen amen tuzamura amaboko amen tuvuge cyane haleluya umugabo nkunda cyane witwa Ezira wari umwanditsi n'umusomyi ukomeye ese wayoboye generation ya gatatu yari ivuye mu bunyage iya mbere yajyanywe na Nehemiya iya kabiri yari Zerubabeli Nehemiya yagiye kubaka igikuta cy'i Yerusalemu injike za Yerusalemu Zerubabeli ngo atahe yatahukanye n'abagiye kubaka temple Zerubabeli yatahukanye n'abagatatu bari bagiye ku restoring worship bari bagiye Ezira yaragiye kugarura kuramya Imana mu Yerusalemu nicyo cyazanye Ezira agira principe nkunda cyane tuvuga cyane haleluya haleluya Ezira wazanye ubuvyutse muri bene wabo ngo bagarure kuramya haraga principe kamwe kiwe nkunda cyane ngo ngeze mu Bisiraheli ngo yarababwiye ngo bose niba divorce ngo abantu bazanye abagore b'abanyamahanga ngo bakoresha divorce umunsurira ngo arababwira ngo kubera ikirere kimeze n'abari gihe cy'imvura ngo turemere twicare muri iyi mbuga ariko umuntu wese ngo akore divorce n'umugore w'umunyamahanga ariko Ezira ndamukunda yaravuga ngo baramubwira batanje baramubwira ngo cyo kintutegetse natwe turacemeye natwe turemeye cyo kintu tubwiye ariko hari ijambo nkunda cyane Ezira principe za Ezira yagiraga ngo yari yaramaramaje gushaka amategeko n'amateka y'Imana ya Isiraheli nicyo cyari cyambere gushaka amategeko n'amateka icya kabiri ngo abisohoze icya gatatu ngo abone kubyigisha he learn it he live it he teach it
yarabishakashatse arabimenya aba ari uwa mbere kubipuratika hanyuma yigisha abantu ibyo yabaye byo. Iyo udashaka kuzana ubuvyutse ntabwo uzuforsa abandi ngo nimuze mu buvyutse. No, live what you believe. Baho ubuzima busa n'ibyo wizeye, hanyuma ube tuzamura amaboko. Haleluya. Tuvuge cyane haleluya. Haleluya. Muzamutekereza ngo nukubera iki Yesu atabwiye abigishwa ngo bahindure isi kuba aba Yesu. Akababwira ngo bahindure isi kuba bo. Yesu ntigeze atuma abigishwa be ngo bagende bahindure isi ngo isi hinduka abakirisi. Oye. Usikitu cyatangaje muri iyi minsi ya vuba natangajwe n'ijambo Imana yabwiye Adamu ikimurema niryo Yesu yabwiye abigishwa be. Imana imaze kurema Adamu yaramubwiye ngo nimwororoke. Yesu ngo aje kubwira abigishwa be nabo yamababwira ngo nimwororoke. Kororoka niki no kumira igipfu ya wowe. Bicho bitakororoka. Bicho bitakororoka. Ni sense ni wowe ugiye kuvamwa abandi benshi. Sico bitakororoka. Nico Yesu yabwiye abigishwa. Yarababwiye ngo nimugende mwororoke. Mwebwe muvimwe abandi bigishwa. Ntimuri abigishwa muhindura isabigishwa. Nico bitakororoka no kumira igipfu ya wowe. Ntigeze ababwira ngo bahindura abantu ku isi abigishwa ngo bahindura abantu kuba Yesu. Barabanye imyaka 3. Ariko arababwira ngo mugende muhindura isi bamwebwe. Ubu biragoye kugira ngo tuje kubwira isi ngo nihinduke batwebwe. Kubera iki? Kubera iki? Kibazo gikomeye. Wowe urabona uri umuntu wabwira abandi ngo hinduka use nanjye. Paulo yigeze kwandikira abakorinto. Paulo yandika abakorinto inzandiko zine Paulo yandika abakorinto baramwandikira bamusubiza baramubwira ngo ayo magambo uzutubwira arakakaye kubera iki Paulo uzutwandikira amagambo akomeye gutyo. Arababwira ngo uko ndi mu nzandiko nuko ndi mu mapingu mboshe ariko izo nzandiko mureba niwe njewe ndamusembanye namwe. Ayo magambo yo mu nzandiko mureba uwo niwe njewe ndamusembanye namwe. Ikibazo gusa nuko ndi mu ngoyi. Ndi mu ngoyi ndi mukandoyi ariko iconzana ngo nze mbane namwe ni njewe urwo rwandiko niwe njewe. Haleluya. Ayo magambo murimo murabona mu nzandiko uwonishe gusa nyine ngibyo kunda ngo nze mbane namwe ndi mukandoyi. Haleluya. Yesu azoza gutora icyo yabwiye abantu ngo babesho. Ibindi twabayeyo ni ibyino. Ibyo twabaye byo bindi ni ibyino ariko Yesu azoza gutora icyo yasabwiye abantu ko bagomba kuba. Ibindi twabaye byo ni ibyino bizogumino. Ikizosanga Yesu ni icyo yasavuze ko kigomba kuba. Amen. Ibindi byose ni ibyino bizogumino. Yesu yasavuze ngo mugende muhindura isabigishwa. Ibindi twabaye byo bitari abigishwa ni ibyino bizogumino. Yesu azoza gutora icyo yasabwiye isi ko igomba guhinduka kawa ico yavuze. Ibindi ni ibyina hanga. Tubica ku ruhande. Nico Yesu azoza gutora. Tarabaye umwigishwa wa Yesu ntabwo utegereje kuko Yesu azohagarara hariya hejuru ameze kuko kwisumako n'isumako izotora icuma kandi icuma kiza gifatwa n'isumako ariko ikaratasi ntiyofatwa n'isumako. Tuzamura amaboko. Tuvuge cyane amen. Uratekereza ko ikaratasi yozamuka igasanga isumako? Ntibikunda pi. Ntabwo bikunda ko ikaratasi yozamuka. Abazozamuka nababaye kigiye kizavuze. Azoza ari isumako itora cyakindi yasizakuye abantu ko babacu. Zoza meze nk'isumako. Abashe nushaka kuba umwasha nushaka kuba umuntu uzana ubuvyutse, don't live a contradiction life. Tukabeho ubuzima bukontrediza ukwizera kwawe. Baho bisa no kwizera kwawe. Uko wemera ko wizera baho bisa n'ibyo wizera. Niba ushaka kuzana ubuvyutse. Cyaka kwemera kwishura coste ikiguzi. Ubuvyutse bugira coste bugira ikiguzi bitangwa. Mwabonye twese ko twazamuye amaboko. Abashaka ubuvyutse tuzamura amaboko. Ko murabona ukuntu tungana. We are not ready to pay the cost. Ntabwo twiteguye kwishura ikiguzi cy'ubuvyutse cyo bidusaba. Kugira ngo ubuvyutse buze biradusaba ikiguzi.
ninde witeguye gutanga icyo kiguzi? Ntabwo ari ikiguzi cy'amafaranga, si ikiguzi cy'amafaranga bidusaba ngo tuzane ubuvyutse. Abantu bose bakeneye ubuvyutse, ariko impamvu bitaza, impamvu ubuvyutse butaza nuko abantu batiteguye gupay kwishura ikiguzi bisaba ubuvyutse buza. Niba ba John Wesley barabashije gupfukama amatapi akagera hapfukama akatoboka, cyari ikiguzi cy'ubuvyutse. Barimo bararira bakabwira Imana ngo Mana ubuvyutse, agapfukama none agapfukama, ejo agapfukama, ejo agapfukama. Ariko si yitwa Kairos, ikosi y'abamisiyoneri baza bavuga igihe cy'ubuvyutse bwabaye i Burayi. Abagabo bakora chaîne de prière. Chaîne de prière murabyumva twese, ni uruziga rw'amasengesho. Abantu biha gahunda yo gusenga amasaha 28. Jishima agasenga kuva saa 1 kugera saa 2, agasenga ngane data Frank agasenga saa 2 kugeza saa 3, Charles agasenga kuva saa 3. Bitwara imyaka 100, amasaha 28 batarasiba n'umunota n'umwe, bajya basenga. Imyaka 100 irashira, babihereza urundi rubyaro. Imyaka 100 ishira, bajya basenga amasaha 28 ku munsi. Umwaka urashira, uwa kabiri urashira, imyaka 100 irashira. Muri ico gihe nibwo havuyemo abagabo bamanutse baravuga ngo twebwe tugiye gutanga ubuzima bwacu bujye kuribwa n'umubu, umubu w'ibuvira, ariko tubwiriza ubutumwa. Cyari igihe cy'ubuvyutse, bariya bari basize abandi baba ku mavi. Imyaka 100 irashira, baba ku mavi baza basenga ngo isi yokizwa, isi yoza mu buvyutse, isi yoza mu buvyutse. Ninde witeguye gutanga ikiguzi? Sibyo umuntu aryama ngo abirota asange byaje. Oya, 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 bitangirwa ikiguzi. Abashaka kuzana ubuvyutse baza baryama buke, barasoma cyane, barasenga cyane, bariga cyane. Uzi ko abantu bashize ibikuta mu bitekerezo bataza babasha kwiga. Umuntu akikubitiraho igikuta hano imbere kitabasha kwiga, akumva ivyo yamenye birahagije. Abanyabwenge baza bavuga ngo umuswa wa mbere ku isi n'udashaka kwiga, bakavuga ngo you stop to live when you stop to learn. Umuntu azahagarika kubaho iyo ahagaritse kwiga, ubuzima bugahagarara. Niko abanyabwenge bajya bavuga. When you stop to learn, you stop to live. Ubuzima buzabahagarara iyo umuntu ahagaritse kwiga. Ubundi bo baravuga ko ubuzima buhwanye no kwiga. Ariko abantu bubatse igikuta, impamvu imwe izituma mvuga ko ndi umuswa, reka ndeke kubyita abandi. Impamvu iza mvuga ko ndi umuswa nuko ntazakenera ko hari ibindi bintu, ndafite inyota y'ubwenge. Ngiye kuvuga ijambo ritumvikana, ariko bamwe nibaryumva no kubyihangana. Abatunzi bararusha abakene ubukene. Abatunzi bararusha abakene ubukene. Burya abatunzi nibo bakene kurusha abakene. Sinababwiye ko ritumvikana. Umukene we uzusanga afite ubukene buri kuri high level. Afite ubukene bwinshi. Akeneye imodoka Range Rover, akeneye rukurura na 6, akeneye. Naho umukene kararira gusa ngo amadolari 20. Icyo mpa amadolari 20. Ninde mukene muri bombi? Mutunzi niwe mukene. Buriya abanyabwenge nibo bakene b'ubwenge. Utagira ubwenge nta bwenge nta gihugu. Abafite ubwenge nibo bakene n'ubundi b'ubwenge. Umunyabwenge usanga yarayicaye ari maraso. Ukibaza ikindi kintu akeneye hejuru y'ubwo bwenge afite, wewe wakwitekereza ukavuga ngo moi je suis un imbécile. Niba uyu munyabwenge arayicaye, jewe koma ubuvyutse bw'igitabo, hari igitabo azatanga kugira ngo ubuvyutse bwo. Mwanya wanjye ugiye gushira, reka mbabwire cya kindi nahoze mbabwira kare. Nababwiye ko nza kubaganiriza ku muhamagaro. Dukomere Imana amahe. Ndamutse ntabikoze nanjye nababere. Reka dusoreze kuri ico ngicyo. Ni byinshi kandi umukutano warangiye. Nagerageje ngo nditonda
neza mvuga ibintu basi ku murongo ntarimo ariko byananiye wihangana kuvuga amen twazamura amaboko kuvuga cyane haleluya Imana ibahugisha igitabo cy'itangiriro ibice 12 igitabo cy'itangiriro ibice 12 umurongo wa mbere Iye kubabwira ibindi bintu bikeya cyane biramuze gutangwa kandi nibiba byinshi umurongo wa mbere ibice 12 umurongo wa mbere n'amagambo dusanzwe tuzi twese mwana yabajije papa wiwe aramubwira ngo daddy kubera iki haba Imana imwe kubera iki haba Imana imwe Sara amubwira ngo impamvu haba Imana imwe nuko ari nini aramutse habaye ya kabiri nta handi yo kwirwa kibazo nuko Imana itigeze yuzura mu mitima twabonye aho dukwiziziye tuvuge amen tuzamura amaboko amen mwana yabashije papa waramubwira ngo papa kubera iki haba Imana imwe papa waramubwira ngo nuko Imana ari nini haramutse habonetse iyindi ntiyobona hikwirwa Imana ni nini cyane hozi iyindi ntiyobona hikwirwa ikinga gusa gitangaje nuko Imana itarabashije kuzura ukaba ufite ahandi hantu ushinga indi Mana icyo giteye agahinda ikibabaje nuko twamenye Imana itarabashije kuzura bituma tubona aho dushira izindi Mana dufite icyo giteye ubwoba igiteye agahinda gakomeye n'imyaka tumaze dukishijwe Imana ikaba itaratubana nini ngo yuzure tukaba tugifite aho dushira izindi Mana Uwiteka ategeka Abrahamu ati va mu gihugu cyanyu usiga umuryango wanyu n'inzu ya so usiga umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka Bibiliya iravuga ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha izina ryawe nzogeza izina ryawe uzaba umugisha kandi nzaha umugisha abazakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe n'imiryango yose yo mu isi zahererwa umugisha amen Mana ihamagara nari kubabwira yandi makuru niba fize birashoboka ko ndabibwiye abantu ba hano nibo ndababwira Imana ihamagara Mose ariko ngiye kubabwira ibimenyetso biza bigaragaza abahamagawe n'Imana n'abihamagaye cyangwa n'abahamagawe n'imiryango ndabahereza ibintu bigera muri 7 ninshaka nicara ibindi tuzabikomeza ejo cyangwa ikindi gihe ndaza ariko ndababwira ibimenyetso 7 itandukaniro ry'ibintu guhamagarwa tureba abahamagawe n'Imana n'abahamagawe n'abandi bantu tutazi Imana yahamagaye Abrahamu iramubwira ngo nave mu gihugu cyawe nasiga umuryango nasige umuryango ubu Imana iri mu guhamagara abantu ukumva icyiza no guhamagara umuryango kandi Imana iduhamagarira gusiga imiryango itorero si ihuriro ry'abantu bavuye mu muryango itorero ni ihuriro ry'abantu bavuye hatandukanye no kababwira icyambere ni ihuta muri agenda yanjye naciye 20 naciye 20 hagati no icyambere kizakubwira kuko umuntu atahamagawe n'Imana iyo abonye umuntu ukora umurimo usa n'uwe ajya amufata nk'umwanzi icyambere kizakubwira ko umuntu atahamagawe n'Imana iyo atangiye gukora umurimo usa n'uwo akora ajya mubona nk'umu enemy
katureberiye iyo abonye umuntu ukora n'icyo akora amufata nk'umwanzi we. byaba biteye agahinda mbonye undi muvugabutumwa umeze nkanjye kamufata nk'umwanzi wanjye, yaba atari Imana impamagara. ariko nongera ko Imana nkabona nk'undi umbwira ngo tujane muri Sudani no kwishima, ntawo kwitora ba oya niwe muri bashobora kuba bahari. Ariko ngize Imana kabona umuntu ufite guhamagarwa guku kwanjye no mubwira ngo goza tukagenda wa ya nawe ndakubonye wa ndakubonye ngo tujane dusangire inzara, dusangire kwirirwa igisheke, dusangire izuba, ndakubonye. Ariko umunsi niba afite uwo muhamagaro uyu nawe wahamagaye ibisa n'ivyanje nkamufata nk'umwanzi wanjye, ntabwo ari Imana impamagara. Niba hari abakora imirimo isa n'iyacu, niba hari abatangira imirimo isa n'iyacu, ariko twababona tukuzura ishari ntitubafate nk'abavandimwe tukabafata nk'abaenemi, si Imana iduhamagara. Abahamagawe na bene wabo, abihamagaye, abahamagawe n'isi, utangiye umurimo usa n'uwe amufata nka enemi. Ariko abahamagawe n'Imana iyo abonye bagenda mbibangikanya, iyo abonye uhamagawe ibisa n'ivye aza amufata nka a friend, amufata nk'inshuti, amufata nk'umuvandimwe, azamubwira ngo nawe uraje mufate, uraje nawe turukaga muri iyi nzira naje turuke muri iyi. Tukiri batoya twagiraga umuhungu iyo twabaga turi mu kabumbu yageza tubwira ngo tubatangatanga, uze tubatangatange ngo tubatsinde. Noba ngize Imana nkabona ubundi muntu uhaguruka ngo dutangatange aturuka hanaje turuka tureba ko tuja guhurira hari abanyavyaha twazanye, ariko umuntu yatangira umurimo ugasanga niwe wabaye yaduye. We nani amekuita kweli? Wahamagawe na ninde waguhamagaye? Uwo ni umuhamagaro w'Imana. Cyakabiri iyo abantu bihamagaye, iyo abantu bahamagawe n'ibindi bitari Imana, bajya bashaka ngo amazina yabo abe glorified, their ministry to be glorified. Bakunze kuzamura amazina yabo amenyekana. Niki twokora mu kanisa ryacu rimenyekana? Oya, bitaye ko Yesu Kristo amenyekana, bitaye ko amazina bazavuga mu kanisa ryacu twebwe niki twokora ngo rimenyekana? Hapana Kristo. Oya, ikanisa. Their ministry to be glorified. Barebe uburyo kinabo zina ryawe rimenyekana. Muzi impamvu Imana yasenye umunara w'ibaberi? Umunara w'ibaberi kutumvikana kwinshi kuba mu itorero, kutumvikana kwinshi kuba mu itorero. Amen. Kutumvikana kwinshi kuba mu itorero kuva gushaka kubaka izina ritari ry'Imana. Iyo buri gihe hazamutse ikintu kubaka izina ritari ry'Imana, Imana izizi gatandukanye ndimi. Buri gihe iyo abantu bashatse kubaka amazina ritari izina ry'Imana, Imana ubwayo ni izizi gatandukanye ndimi. Wewe ntuvuganye. Uzi impamvu habayeho gutandukana kw'indimi? Nuko mwashakaga kubaka kitari izina ry'Imana. Ashindwe shetani, ashindwe shetani, ashindwe. Zamura amaboko. Tugatane haleluya. Mani zitandukanye indimi z'abashaka kubaka amazina yabo. Mani ntiza yemera ko bumvikana. Impamvu batazabumvikana bikorwa n'Imana ubwayo. Barashaka kubaka amazina yabo. Umunara w'ibaberi n'Imana yonyine izigabanya izo ndimi zikaba zibiri. Uzi impamvu zibaye zibiri? Tabashaka kubaka izina ry'Imana
Imana ntizibatandukanye. Abibabeli baravuze ngo tugire icyo dukora kugira ngo izina ryacu rimenyekane. Kuba ku munara muremure tumenyekane, tugire ku ijuru. Ariko wahamagawe n'Imana. Nayo mbabwira batarahamagawe n'Imana. Abahamagawe n'Imana babayeho buri munsi. Banangangana niko abanyakenya bazabavuga. Babayeho bangangana ngo barebe uburyo izina ry'Imana ryo baglorified. Nta kindi bajya bitaho. Bazavuga ngo se niki twakora kugira asubuhi anangangana, jioni anangangana. Hari barareba uburyo izina ry'Imana ryamenyekana. Ese niki twakora ngo izina ry'Imana ryabwe cyubahiro? Hapana izina ryabo. Iki kintu gikomeye nidushaka kubaka iby'Imana. Uzibagize izina ryawe. Urugero rwiza ntangana urunguru. Imana iradushaka tumeze nk'imyambi. Umwambi watwitse ishamba, ishamba rimaze gushaba kubwira ngo dushakire umwambi watwitse ishamba. Wowe ubona niko Imana ishaka ko dukora kugira ngo amazina yacu amenyekane, izina ryawe ntirimenyekane. Ariko ishamba ryagize gute? Umwambi watwitse iryo shamba wowe ubona. Aho ngaho genda urenge utwike, niba mara bakubwira ngo shaka umwambi watwitse urenge. Iyo twashaka twasuhuye ugasanga imisozi nkiriya yose yahiye, bakakubwira ngo urabona iriya misozi yahiye, yego genda dushakire umwambi watwitse. Ninde wobona? Yo Imana irashaka ko dukora akakuriya kw'imyambi, amazina yacu yibagirane, amazina yacu ntamenyekane, ariko twatwitse amashamba. Ariko twebwe our name to be glorified. Y'abantu batahamagawe n'Imana bazabagerageza uburyo bwose amazina yabo ministere zabo zimenyekane. Aha nta emotion na Bwana sifiwe ntayo. No tubireke. Chagatatu. Iyo umuntu atahamagawe n'Imana aba motivé par l'opposition. Ikindagi kunda cyane kubera ni ikintu kiza kidukoraho. Aba motivé par l'opposition. Wanapenda kacheo sana. Bakunda position. Ya. Ariko abantu bakeneye ama position ye. Ya. Ariko abantu bakeneye position. Ariko kitanaza cyane. Azavuga ngo nanje mushira kuri iriya tete. Nanje bakampiriya position. No biko. Fiti gitabo ndimo ndasoma cy'abalideri kivuga ngo you don't need a title to be a leader. Ntabwo ukeneye titre ngo ukunda ube umuyobozi. Ntabwo ari titre izigira umuntu umuyobozi. Is not the title that makes you a leader. Ntabwo ari titre igira umuntu umuyobozi. You don't need a title to be a leader. Abatarahamagawe n'Imana azakenera cyane ngo bimotive nawe ahabwe position akunda kore, ariko igihe atarahabwa position ntazakora. Ariko abahamagawe n'Imana baba motivé par la passion. They are motivated by passion. Ibo bagira umutwaro baremereye cyane niwe uzubasunikira gukora. Apana position ni umutwaro, azaremererwa n'umutwaro akumva hiyo yamba kandi keneye position. Niyo mpamvu Yesu atasize position. Nta position Yesu yasigaye abigishwa be, ahubwo yabasigiye passion. Jésus n'a pas laissé de position. Yesu nta position yavuze ngo chef, vice-président, tama chef nta tama position yabasigiye, ariko yabasigiye abikoreje umutwaro. Yabasigiye iki? Umutwaro. Abakoresha umutwaro tama position yabasigiye, kandi arababwira ngo ushaka kuba mukuru ku bandi abe. Nushaka kuba mukuru ku bandi nyenyekea uje hasi. Abatarahamagawe n'Imana position je ariko abahamagawe n'Imana umutwaro umuremerera cyane, akarara adasinziriye, agenda ijoro n'amanywa nta position agira, nta nubwo ayikeneye, ariko umutwaro uramuremerereye cyane. Jagatanu nihangane hasigaye ibindi. Jakane iyo babonye bakora ibisa n'ibyabo babafata nk'abakompetitasi.
baba muri competition batarahamagawe n'Imana. Competition. Mwumve amarushanwa. Competition n'aba mama barayizi. Competition ni mwisi ba mama. Barayizi n'amarushanwa. Yewe baguze sente pasta natwe tuzoyigure. Ni competition. Na competition iba mu bahamagawe n'Imana. Abahamagawe n'Imana ikizaba kwereka babaho mu buzima bukompleta. Ce n'est pas la compétition, mais babaho mu buzima bwuzuza. Baruzuzanya aho gukompetitinga. Babikoze natwe ntabwo ari competition n'ukuzuzanya. Yaba byashobokaga ngo nitujya kwa Joseph tubabwire bakavuga ngo kwa Michel ni iki yabona kwa Joseph bakamabaza mureke twuzuze bakoreka basikeneye twamara kukibona twabaza ko kwa Joseph ni tuje kube tubaye mu kube tuhagusta mu murimo tuhagusta mu murimo ni mureke twuzuzanya aho kuba muri competition ni mureke twuzuzanya tubanze duturuke kuri uyu mukingi nitumara kuzamura twongere duturuke aha naho tubazamura ariko bimeze gute Antoine Rutayisire yanditse igitabo kivuga ngo senga uhindure gakondo yawe. Aravuga ngo nta handi yigeze abona ingabo z'umwami umwe ngo zimwe ziterwa ngo izindi zikishima ngo uretse gusa ngo ingabo za Kristo zonye ngo nizo yabonye gusa izo ngabo za Kristo ngo aho zimwe zigira ibibazo ngo izindi zikishima ngo zikishimira ibyago izindi ngabo zagize kandi ngo basangiye umwami ngo gasanga ngo muri Shereta habaye ibibazo ngo aba New Jerusalem ngo bakishima awa ngo nta zindi ngabo zibaho muri iyi si dutuyeho. Ingabo z'umwami umwe iyo zimwe zateye bazavuga ngo dutabare. Heka dutabare kwa kanaka hatewe. Nimuze dutabare. Abantu bose tugatabara iyo byakomeye. Ariko ngo nta handi haba. Ridimu diniterwa hari abama bavuga ngo wa bigenze neza. Tugiye kubabona reka abi bibazo bazi wa. Bagire ibibazo bagire gute ibibazo bibeyo fata amasengesho yo gusengera mu bibazo bibeyo. Abahamagawe n'Imana babayeho ubuzima bwuzuzanya aho kubaho ubuzima bwa competition. Narebye kubabwira gatanu bakora ubushake bw'Imana. Iyo abantu batahamagawe n'Imana bakoresha iby'Imana mu murimo yabo, bakoresha iby'Imana mu nyungu zabo, bakoresha iby'Imana mu nyungu zabo, bakoresha iby'Imana mu nyungu zabo. Abahamagawe n'Imana bakoresha iby'Imana mu nyungu z'Imana, ariko abatarahamagawe n'Imana bakoresha iby'Imana abahawe impano. Abayumbe tuvuge amen. Abayumbe tuvuge haleluya. Uri impamvu Imana abahaye impano no kugira ngo impano zikore mu bwami bw'Imana apana ku nyungu zayo. Impano z'Imana Imana yazibahaye ngo zikore ku nyungu z'Imana. Umunsi uzatangira kuzikoresha ku nyungu zayo si Imana ngo Imana izibabwira ngo nimwite ku byanjye nanjye nite ku byanjye. Warangiza aho kayibwira ngo reka kwita ku byanjye iki ngiki wampaye kirahagije kugira ngo cite ku byanjye. Niba Imana yaraduhaye impano tuzikoreshe ku nyungu z'Imana. Ikimenyetso ko twahamagawe n'Imana nuko dufata Imana yaduhaye natinze. cya gatandatu
ibyo bakora biresha nabo. Abatarahamagawe n'Imana, ejo mujyanama yakavuze neza cyane Felix, abatarahamagawe n'Imana ibyo bakora biresha nabo. Mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa hadutse abagabo bitwa Bateyuda. Bateyuda bahagurukana n'intumwa. Bateyuda bari bafite abigishwa nabo, ngo buke bafata Teyuda baramwica. Bateyuda ibyo bakora bizabiresha nabo. Umugabo nkunda witwa Miles Monroe, ubu n'uvuga gatatu muvuga, yaravuze ngo live beyond your grave. Ni gute umuntu abasha kubaho kurenga imva ye, ubuzima bwawe bugakomezana nyuma yo kuri mu mva. Iyo umuntu akora iby'Imana ntabwo abaresha nabyo, niba ibyo ukora biresha nawe n'ibyawe. Abakora iby'Imana birabasumba. Niyo mpamvu yababwiye, arababwira ngo nimureke mutarwana n'Imana, nimwitonde mutarwana n'Imana. Dore ejo bundi Tewuda mwaramwishe, abigishwa be barashwiragira. None uyu nawe niba mwamwishe, nimureke abigishwa be baradisiparesa hano babure, kandi niba arabahamagawe n'Imana ibi bizakomeza. Abahamagawe n'Imana, impamvu n'ubu ngubu bigikomeza ibya Yesu, yasize 12, ariko kugeza n'uyu munsi ibya Yesu biracahari. Bandi bamugisha